Muri iminsi haravugwa makuru y'ibanze agaragaza ko hari inkingo zishobora gukingira COVID-19 zikora hafi ku gipimo cyo hejuru ya 90%. Ibyo byatangajwe na zimwe muri kompanyi zazobereye mu gukora inkingo nka Moderna na Pfizer zo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi byatumye ibihugu bikize ku isi bitangira kugura kare izo nkingo nubwo zitaremezwa burundu. Abahanga barimo abo muri kaminuza ya Duke hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bemeza ko nta gikozwe ngo izo nkingo zisaranganywe hose ku isi zishobora kuzagera mu bihugu bikennye mu mwaka w'2024. Ese aya makuru y'izi nkingo zavumbuwe avuze iki? Mu kiganiro muri Isanga cya none twabatumiriye abahanga kugira ngo tuganire kuri izi nkingo. Turi kumwe na muganga Vedaste Ndahindwa. Uyu ni umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda mu ishami ry'ubuvuzi rusange, akorana kandi n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima. Yanakoze no mu itsinda ry'igihugu rishinzwe kurwanya no gukumira ikwirakwizwa rya virusi ya corona. Turi kumwe kandi na muganga Emmanuel Mwiseneza, uyu akaba ari mu gihugu cy'Ubufaransa, aho asanzwe akora imirimo ijyanye n'ubushakashatsi mu by'inkingo. Reka duhere kuri muganga Ndahindwa atubwire uko yakiriye amakuru y'inkingo nshya bimaze kwemezwa ko zifite ubushobozi bwo gukora. Ayo makuru yabaye amakuru meza cyane ku bwacu, kuko abantu benshi bazi ko kandi bumvaga ko urukingo ari cyo gisubizo kirambye cyo kuba twarandura iyi COVID-19. Igihe cyose haba hataraba urukingo cyangwa umuti ukora neza, ntabwo dukeka ko kizaranduka vuba. Rero kuba harabaye ibigo by'ubushakashatsi byemeza ko yabonye urukingo kandi rufite ubushobozi buhagije, ni ikintu abantu bose bakiriye neza, haba mu gihugu cyacu, haba no mu bindi bihugu, ngira ngo bavuga bati wenda twabona iki cyago tugicika. Gusa haracyarimo intambwe zigomba gukurikizwa. Ikigo kimaze kuvuga ko gifite urukingo, haba abandi bantu babyemeza. Icyo kigo cyo muri Amerika cya FDA kibigiramo uruhare, hari umuryango w'abibumbye ishami ry'ubuzima ku isi, naryo rizabisuzuma, bazana abahanga bakabireba. Iyo rero ubwo bushobozi bw'urukingo cyangwa bw'umuti bimaze kugaragazwa, noneho ryemererwa kuba bakora inkingo nyinshi cyangwa imiti myinshi kugira ngo bayitange mu bihugu byose mu mizi. Rero icyo twiteguye ni uko isi yose yagira amahirwe angana ku rukingo. Kuri icyo kijyanye n'uko isi yose yagira amahirwe angana, hari bamwe mu bashakashatsi barimo abo muri kaminuza ya Duke hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamaze kugaragaza ko ibihugu bikize cyane, aha navuga nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada, Ubwongereza, Ubudage, bo bamaze gutanga amafaranga kuri ayo masosiyete ku buryo aribo ba mbere bazabanza kubona izo nkingo mbere yuko zigera ku bandi. Ndetse bamwe bakaba bagaragaza impungenge z'uko nta gikozwe kugira ngo izo nkingo zisaranganywe nk'uko wabyifuzaga zishobora kuzagera mu bihugu bikennye nibura mu myaka y'2024. Ibi ni ibivugwa na kaminuza ya Duke ukorana n'ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ubuzima ku isi, ndetse mu nama y'ubushize y'abakuru b'ibihugu bikize cyane ku isi bita G20, umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame yahamagariye ibyo bihugu ko byafata ingamba zatuma habaho gusaranganya izo nkingo. Mubona ibyo ari ibintu bishoboka? Ni iki gikwiye gukorwa kugira ngo abaturage bo mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere cyangwa se bikennye nabo bagira amahirwe yo kubona izo nkingo zigisohoka? Nibyo koko, ibyo ni ibintu wenda harabayitekerejeho kera cyane, kuva tutaramenya ko urukingo ruzanaboneka hari cyakozwe. Umuryango w'abibumbye ishami ry'ubuzima ku isi bifatanyije n'ibindi bigo byitwa Gavi kizobereye mu gutanga inkingo n'inkingo nyinshi ku isi zitangwa na Gavi, umuryango komisiyo y'ubumwe bw'Iburayi n'igihugu cy'Ubufaransa batangije, hari umushinga batangije cyangwa gahunda yatangijwe yari yariswe Act Accelerator, ni ukuvuga ngo access to COVID-19
impuls bivuze ngo ni gute abantu bose cyangwa ibihugu byose byagira amahirwe yo kubona iby'ibanze byo kurwanya coronavirus. Muri ibyo tuvuga by'ibanze hari harimo ibijyanye no gupima, ibijyanye n'imiti iramutse ibonetse cyangwa ibijyanye n'inkingo. Iyo rero porogaramu y'inkingo yise COVAX ari nayo porogaramu yashyizweho kugira ngo ibihugu byose bibe byabona amahirwe angana yo kugera kuri urwo rukingo. Bizagenda bite rero? Bikiri kare, hari ibigo byinshi by'ubushakashatsi byatangiye gushakisha urukingo no gushakisha imiti cyangwa na biriya twita bya laboratwari byo gupima, babitangira kare. Ariko murabizi ko n'ibintu bihenda cyane. Kugira ngo rero amahirwe aboneke yo kuba izo nkingo zaboneka ariko mu gihe gito, bahaye amahirwe ibigo byinshi by'ubushakashatsi kugira ngo bibashe gushakisha urukingo. Kubera ko birazwi ko wenda ibigo bimwe byashoboraga kutabigeraho kubera kubura amikoro, ibigo bimwe bikaba aribyo wenda byakora izo nkingo. Kuri ubu dufite inkingo zatangijwe kwigwaho zirenga 170, harimo 10 ziri ku musozo, hakabamo na ziri 3 batubwiye zimaze kuvuga ngo urukingo rwacu rumeze neza rwakora. Ibyo rero bihugu byagize kuri ubwo bufatanye bw'ibyo bihugu na zimwe mu bigo byigenga, abashakashatsi, inganda, abantu bakora imiti, bishyize hamwe baravuga bati reka dushakishe uburyo dufasha ibi bigo bidushakire urukingo, badushakire n'imiti, tubafashe mu gihe cyo kubishakisha n'igihe cyo kubisakaza cyangwa kubigira byinshi ngo babihe ibihugu. Noneho igihe bizaba rwabonetse, ibihugu urwo rukingo ruzaba rwabonetse, ruzahabwe ibihugu byose ku mahirwe angana. Ibyo rero ni ibihugu byinshi birenga 180 byagiye muri iyo gahunda, biyemeje ubwo bufatanye buvuga ngo reka dufashe ibihugu byose, buri gihugu kizatanga wenda amikoro gishoboye, noneho urukingo niruboneka amahirwe asaranganywa. Amahirwe rero bavuze ko azasaranganywa se ha kugira ngo igihugu kimwe gikingiye bose, hatekerejwe ko ibihugu byose wenda byakingira bamwe. Abo bamwe rero ni bande? Hari abantu bazaherwaho, harimo abavuzi. Murabizi ko bamwe batuvura ugiye kwa muganga urwaye coronavirus, ushobora kwanduza uwo muganga nawe akaba yakwanduza n'abandi, kubera ko abantu benshi bamugana harimo aba covid n'abatarimo aba covid. Ni ngombwa rero ko abo bantu bahabwa amahirwe ya mbere kugira ngo tubone n'abakomeza kuvura abandi basigaye. Harimo abantu bafite intege nke babandi tuvuge bari mu zabukuru, murabizi ko byagaragaye ko abafite ibyago byinshi byo kuba bakwitaba Imana bahitanywe na covid 19, harimo abantu bakuru. Ni ukuvuga ngo abo bazahabwa amahirwe nabo yo kugira ngo babe bakingirwe mu ba mbere. Hari abandi bantu babana n'izindi ndwara za karande babana nazo byagaragaye ko bagira ibyago byo kwibasirwa na covid no kuba yabahitana, harimo abafite indwara y'igisukari n'ibita diyabete, indwara z'umutima, nabo abagaragaye ko bafite izo ndwara byagaragaye ko bashobora kuducika iyo ubuzima bwabo kitaho neza. Abo ni ukuvuga ngo bazaba mu ba mbere bazahabwa urukingo ku isi yose. Ubu rero hatangiye gahunda ibihugu byinshi biriho biruzuza, hari za formulaire, ni ukuvuga hari impapuro batangiye kuzuza za minisiteri z'ubuzima zivuga ngo ingano y'inkingo zakenerwa mu gihugu zaba zingana gute. Ariko murabizi ko wenda ibihugu birungana bifite n'abaturage bangana, ariko bagenda bagaragaza abantu bari mu cyiciro runaka bangana bate, kugira ngo hategurwe izo nkingo habanategurwa n'uburyo izo nkingo zakwirakwizwa. Murabizi ngira ngo urukingo ni ikintu gisaba byinshi, harimo ubukonje zigomba kubikwaho,
harimo uburyo zigomba gutwarwa, harimo kwigisha abantu bazazitera cyangwa bazazitanga muri rusange, ndetse hari ibintu byinshi ibihugu bitangiye kwiteguraho kugira ngo zitegure kuba bakagira izo nkingo. Muganga mwise neza, wowe urabivugaho iki? Sosiyete ya mbere yatangaje ko yabonye urukingo ni Pfizer. Pfizer ikorana y'Abanyamerika, Iwanyi ikaba ikorana na Biotech y'Abadage. Yavuze ko yabonye urukingo nyine rwagaragaje ko rukora kuri 90%. Nyuma ya Pfizer, Moderna nayo yatangaje ko yabonye urukingo rukora, ndetse n'indi sosiyete yitwa n'indi laboratwari yitwa AstraZeneca nayo ivuga ko yabonye urukingo rukora nabyo kuri 70%. Ubwo rero icyizere kirahari, ayo masosiyete atatu yamaze gutangaza ko yabonye urukingo, ariko twibutse ko hari izindi laboratwari nyinshi zikiri zifite inkingo nazo ziri kugerageza. Mu minsi mike bashobora kutubwira izindi laboratwari nka za Sanofi ari gukora, Sanofi na Jessica ari gukora, yitwa CureVac nayo iri gukora, Institut Pasteur nayo iri gukora. Donc inkingo n'Abashinwa, Abarusiya bose bafite amalaboratwari ari gukora. Ariko izo eshatu tumaze kuvuga haruguru nizo zimaze kubona imibare yemeza ko inkingo zabo zishobora kuba zaba efikase, zagira zakora ku buryo zahabwa uruhushya rwo kujya gushyira ku isoko. Buri izo laboratwari nyine ziri mu gice cya nyuma cyo kugira ngo zinoze izo nkingo zijye ku isoko. Mu minsi itaha nyine tuzumva ko zagiye ku isoko, hanyuma zitangiye zikoreshwe ku bantu mu buryo busanzwe. Kandi tumenye ko ubu deja iyo tuvuze ngo zizajya ku isoko ni ukuvuga ko zizaba zemewe gucuruzwa, ariko ubu izo nkingo zirakoreshwa deja kuko abantu bari muri ayo maetide nyine batangiye gukorerwaho izo nkingo, kugira ngo nyine nibo bareberaho niba zikora. Buriya abari baduha ngo 90% cyangwa 70%, nuko nyine bareba abantu bazitewe, ubundi bafata amagurupu abiri, ibice bibiri, abantu batera urukingo n'abandi batarutera, bakabashyira mu buryo bashobora kwandura indwara, ubundi bakareba uko birwana, umubiri wabo uyirwanya. Ubwo rero nyine hari abantu bari muri izo muri ayo maetide, ku buryo nibo nyine bagaragaza ko izo vaccin izo nkingo zishobora gukora. Icyizere kirahari ko mu minsi iri imbere urukingo ruzaba ruhari. Gusohoka k'urukingo ni kimwe, ariko kugira ngo urwo rukingo rugere ku baturage nacyo ni ikindi. Ikigaragara ni uko ibihugu bikize ku isi byamaze gutanga amafaranga kuri ayo masosiyete ku buryo ari byo bizaba ibya mbere kuba byabonye izo nkingo. None umuntu akibaza nk'ibihugu kenye cyane cyane byibanzemo ibihugu byo muri Afurika, hari ubushakashatsi bwakozwe na kaminuza ya hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa Duke, bugaragaza ko bugende uko ibintu byifashe muri iki gihe n'amafaranga amaze gutangwa n'ibihugu bikize ku buryo byifuza ko izo nkingo nizisohoga ari byo bya mbere bizazibona, bakibaza niba ibihugu bya Afurika bizabona amahirwe yo kubona izo nkingo, ndetse bakanavuga ko bishobora kugera mu mwaka w'2024 ibihugu bya Afurika bitabonye izo nkingo. Mu bijyanye no gukwirakwiza mu buryo busaranganywe neza izo nkingo, hari amahirwe ubona ko ibihugu bya Afurika cyangwa se ibindi bihugu bikenye bishobora kuzabona izo nkingo mu gihe cya vuba? Nibyo, ibihugu bikize byatangiye gutumiza gukora amakomande y'izo nkingo, kugira ngo yenda twumve uko ibintu byifashe. Munababwira ko hano muri Union Europeenne, Union Europeenne yamaze gutumiza inkingo miliyoni 140,000 yatumije, yamaze kuriha ibyo bita precommande na sosiyete ya AstraZeneca. Union Europeenne na none yatumije miliyoni 300,000 na Pfizer Biotech itumiza miliyoni 485,000 n'indi sosiyete n'indi laboratwari y'Abadage yitwa CureVac itumiza ejo bundi rihashize naho yasinye na gutumiza miliyoni 160,000 z'inkingo n'indi na sosiyete Moderna. Mu by'ukuri rero iyo abantu barebye ku izo laboratwari kapasite zifite, ubushobozi zifite bwo gukora inkingo n'izatumijwe, usanga ibihugu bikize byarangije gufata inkingo zose zizaba zihari,
ubuki ni opene tazini za Amerika yenda na Canada zili yarakomanda ari kugomba ikazatsinda n'ibindi bihugu bikize nka Dakota ikine nakutsa nuko aho inkingo ziri gukorwa ubu buri rukingo rugura amadolari nka 40 nicyo giciro kigeranye urumvikana rero ku bihugu bya Afrika bikenye cyangwa ibyo muri Aziya bimwe na bimwe bidasha ayo mafaranga ruhije kuyabona kuko ayo 40 ni inkingo ni kuko urukingo baruteye bwa mbere batera inshuro ebyiri izo ni inshuro ebyiri amadolari 40 numva rero gukubana n'abaturage b'ibyo bihugu muziki w'ubu binake nko muri Afurika muziko ariho abantu hari population hari abaturage benshi kubera abantu babyara cyane ni kuba abaturage benshi ugereranyije n'ubuso bw'ubutaka birabije rero kugira ngo ibihugu bikenye bizabashe kwigurira izo nkingo igishoboka rero ni uko ibihugu bikize nibimara kwihaza bizakora ingeste bigakorera ibihugu bigafasha ibihugu bikenye kugira ngo nabyo bibone izo nkingo cyangwa se ari ya laboratwari ariko azikora yabona yamaze gukuramo inyungu zayo mu byo yashize no mu gukora izo nkingo akavuga ati zisigaye yenda reka tuzigurishe kuri make n'ibihugu bikenye ikindi gishoboka ni uko OMS Organisation Mondiale de la Sante n'ubundi niyo isanzwe ifasha ibihugu bikenye kugira ngo bibone inkingo z'izindi ndwara nka za Ebola n'izindi nkingo zose ibihugu bidashobora kwiba ku mafaranga y'igiciro cya nyacyo OMS rero ishobora gufasha ibihugu bikenye kugira ngo nabyo bizagire uwo muti ariko byanze bikunze kiboneka no guhugu bikize bizabanza bikihaza bikiseriva ibihugu bikenye bikazaza nyuma gusa yenda bavuga ngo muri 2024 sinza cyane kuko ibihugu bikiza nabyo nibimara gukora urukingo wabyo bifite inyungu ko ibihugu bindi bisigaye nabyo bigira urwo rukingo kugira ngo isoko mpuzamahanga rikomeze rikore bagume batembere ko basha nta nkomyi abantu bo muri ibyo bihugu nabo babashe kuza mu bihugu by'i Burayi kuko ibintu bya echange international nibyo bituma ubukungu bugenda neza kuko bavuze ngo turarakora iwacu gusa dukingire ubundi turekera abandi keretse bavuze ko imipaka yacu turayifunze abandi bantu tuzongera kwakira ntahandi tuzongera kujya ndumva icyo ngicyo cyonyine nacyo kizatuma bakora uko bashoboye kugira ngo bafashe ibihugu bikenye ariko nanone abayobozi b'ibihugu byacu bya Afurika bikenye nibo bagomba gufata iya mbere nabo bakareba uburyo ibihugu byabo byagira uburyo bifata gahunda zihamye kugira ngo bitange n'ubwo byagira duke bidushake kugira ngo wenda ahantu hari abantu bashobora bafite risike nyinshi zo kwandura iyo ndwara babe bakingirwa nubwo batahita bakingira bose ariko bashobora kuvuga ati nko mu mijyi minini ahantu abantu bahura cyane cyangwa mu mashuri mu maprison abantu nk'abo tubakingire ariko bizagenda buhoro buhoro ibihugu bitandukanye byamaze gutanga cyangwa se kugaragaza abantu ba ngombwa bakeneye izo nkingo n'iziramuka zigiye ku isoko ku giti cyawe nk'abantu ba mbere bakwiye kubona izo nkingo ni nk'abantu ki abantu ubundi urabona ino ndwara ni indwara ubundi ikunda ifata abantu n'ubundi basanzwe bafite izindi ndwara cyangwa se abantu bakuze bageze mu zabukuru birumvikana rero ko abantu nyine bagomba guherwaho nabo ngabo abantu bashaje bakuze bageze mu zabukuru cyangwa abantu bafite izindi ndwara bafite za diyabete bafite za kanseri bafite indwara z'ibihaha cyangwa z'umutima z'umwijima izo mu nda n'izindi abo ngabo nibo bakwiye guherwaho noneho abo ngabo nahani Burayi ndakeka ko no muri Amerika ariko bazabanza kubigenza bagahera kuri abo bantu abo bita population vulnerable noneho abo ngabo iyo nibarangira ndumva bazakurikiraho n'abantu bakunda guhurira ahantu henshi nk'abanyeshuri nk'imfungwa abasirikare abantu bakunda kuba bari hamwe bari benshi kuko niho virusi yandurira ikaba yafata abantu benshi niko nubwo bazabigenza ariko sinzi buri gihugu yenda kizagituko kizahitamo porogaramu zacyo ariko numva hano i Burayi hano mu Bufaransa ibyo bavuga ari uko bazahera kuri abo bantu bafite
bashobora kuyandura cyane kurusha abandi. Dr. Mwiseneza, tugarutse gato kuri izo nkingo cyangwa se ayo ma society yamaze gutangaza ko inkingo zayo zishobora kuzakora. Turebye nk'urukingo rwa society ya Pfizer, bavuga ko inkingo zayo zigomba kubikwa mu bukonje nibura kuri degree 20 hasi ya 0 Celsius. Izo nkingo ubona nk'ibihugu bya Afrika cyane cyane bidafite ubushobozi bwo kuba byabika izo nkingo, birashoboka ko zakora muri Afrika? Icyo ni ikindi kibazo, ni ikibazo wa logistique. Biraboneka ko ibihugu bya Afrika bibishyushye, bidafite ubushobozi bwo kugira, kuko kugira ngo ugere kuri izi degree 20 munsi ya 0 bisaba imashini za congelateur zifite ingufu cyane, bigasaba umuriro mwinshi. Birumvikana ko hari ikibazo cyo no kugira ngo zitwarwe zivanwe nko mu nganda zazo muri Amerika cyangwa hano ahandi Pfizer ifite inganda hano i Burayi nko muri Belgique cyangwa mu Bufaransa. Izitwari zigeze muri Afurika no kuvuga ngo izo ndege zigomba kugendamo nazo zigomba kuba zifite ayo mafrigo afite ayo makonjerateri afite ubwo bufasha bwo kujyana munsi ya 20 munsi ya 0. Birumvikana ko ari ikibazo gikomeye, ariko icyiza ni uko iyi vaccine ya Pfizer ni kimwe n'iya Moderna n'iya AstraZeneca. Bavuze ko ari vaccine ubundi zikoresha ibyo bita tekinoloji bita ya ARN messenger, ni ukuvuga ko ni akantu kagenda muri kagafasha umubiri guhita ukora ikintu gitanga mesaje imeze nk'iya virusi. Ariko hari izindi, hari ubundi vaccine ziri gukorwa nk'iyo FTC iri kugerageza, niyo ikoresha ubundi buhanga. Iyo ni vaccine isanzwe, nicyo bita virusi atenewe, ni ukuvuga ngo bafata virusi isanzwe bagasa n'abayica igata ubumara yari ifite, noneho bakaba ariyo bakoresha bayitera mu bantu kugira ngo nubwo baba bayikuyeho ubumara ariko igeze mu mubiri wibuka ko ari ya virusi ukora ibirinda umubiri ibyo bita antikoze antibodi. Iyitwa Sanofi iri gukora urundi rukingo rwo rukoresha narwo ni kuri ntuze nk'iya pasiyo n'iyo bita ntuze rwo ni proteyike, urwo neza bita vaccine proteyike. Ni ukuvuga ngo urwo rukingo bareba ya virusi itera indwara bagafatamo proteyine imwe ituma virusi yinjira mu mubiri igatera indwara, noneho iyo proteyine bakaba ariyo bakoresha bakora urwo rukingo. Rwagera mu mubiri wa mubiri ukagira ngo ni ya virusi kuko ya proteyine itera indwara birimo, ariko ya virusi itarimo. Binyuranyeho gato n'iya pasiteri nari mvuze, ya pasiteri yo ni ukuvuga ni virusi bagabanya ubukana, naho iya Sanofi bari kugerageza ni iyo proteyine bagerageza. Izo vaccine rero za pasiteri na Sanofi bari kugerageza zo kuzibika ntabwo bizaba biruhije nka zirya zindi zamaze gutangazwa eshatu, yenda niho icyizere cy'ibihugu bikenye cyaba kiri cyangwa bifite ubushyuhe, kuko nkeka ko ibyo kubona amakonjerateri afite buriya bushobozi bwo kugira yo kujya muri dogere hafi ya 20 ubwo byabiruhije, nubwo mu mijyi minini muri za kapitali bishoboka, ariko muratekereza ko nko kugira ngo imashe n'igihugu cyacu mu Rwanda ugende muri za Gikongoro muri Shiri muri Nyamagabe uhabone hopitali yari ifite iyo firigo igire ishobora kugira izo nkingo zose zishyiremo, numva ko ari ibintu biruhije. Navuga ko biri kure nk'ukwezi. Abinzero ya Afurika rero urebye azaba ari kuri indi kuzizi bashe zindi ziri gukorwa, naho ziriya zakozwe zo navuga ko tutabarizo twiringira cyane. Muganga Mwiseneza, nagira ngo ngushimire cyane kubwa kanya wahaye Radio Ijwi rya Amerika. Ndabizi ko ufite akazi kenshi, reka tukurekure ukomeze imirimo yawe, wakoze cyane. Muganga Ndahindwa, kuri ibyo byari bivuzwe na muganga Mwiseneza, wowe ububonute no mu Rwanda hari dufite izo frigo zirahari, kuko hari izindi nkingo nanone zisabwa kubwikwa muri ubwo buryo. Ubushize murabizi ko twakingiraga n'urukingo rwa Ebola, narwo rwasabaga bene izo frigo. Ibyibanze mu gihugu birahari, hari n'ibindi bizongerwaho bijyanye n'imiterere y'urukingo uko rwabaruneye. Ariko ngira ngo nuko mubizi, ntabwo inkingo biba ari ibintu binini cyane, ntabwo ari ibintu bisaba wenda izo za frigo 1,000,000 ni ibintu bijya mu cyumba kimwe wenda kinini
ariko bisaba nyine izo ngo ko zimaze gutse ahubwo ari kindi kigwa ni gute urukingo rushobora kuza rukajya aho rubikwa mu habugenewe muri warehouse ni ukuvuga ahantu hari sensor mu nkongi wani kigali habikwa inkingo ariko haba hagomba no kurebwa urwo rukingo ruzagezwa gute kuva aho ngaho rubitse kugera ku muturage uba rugomba kugendera muri ubwo bikonje ubwa ngombwa rero aba abika urukingo bamiga n'uburyo bwiza icyo kintu gitwarwamo noneho byose biza ari pake imwe ni ukuvuga ngo ntabwo bazana inkingo na none zigomba kuza muri ibyo bintu byabugenewe kuva aho zakorewe kugera mu gihugu no kuzagera ku muturage uzaruhabwa haba mu kigo nderabuzima cyangwa mu bitaro cyangwa hazaba hateguye icyo ibihugu bizafashwamo ntabwo ari inkingo gusa n'aho ngaho rigomba kubikwa nimba ko ibihugu bitabifite bizerekana ibyo bifite ariko ibihugu byinshi usanga kubera ko n'inkingo ziba zisanzwe zitangwa tuvuga tubifite no mu gihugu hano mu Rwanda izo firigo zirahari wenda si nyinshi cyane nk'uko twazifuza ariko iz'ibanze zishobora gutera abantu nk'abo ngabo twavugaga birateguwe. Hanyuma ikindi abantu bakomeje kugarukaho cyane cyane kubijyanye n'izi nkingo urabizi nk'ano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika iki kibazo cya virusi ya corona cyajemo politike nyinshi aho hari bamwe mu bemeraga ingamba zo kugikumira abandi bagasa nk'aho barwanya izo ngamba ku buryo n'urukingo ubwarwo rwajemo impaka nyinshi cyane aho abantu bavugaga ko bazazikurikiza ari uko bamwe mu bahanga mu bya siyansi cyangwa se mu nzobere mu bijyanye n'inkingo bafata iya mbere bagafata izo nkingo nko mu bihugu byo muri Afurika nta kibazo cy'uko izo nkingo zishobora kuboneka ariko abantu bakanga kuzifata iyo hari bishasha hari abajya bagira amakenga cyangwa bagatinya cyangwa hakabamo bya bindi twita ibihuha ibihuha ni byinshi rero kuva n'ibigerezo byose byaboneka ngira ngo murabizi ko haba haragiramo imyemerere itandukanye ariko ni inshingano za buri wese cyangwa z'ubufite w'ubumenyi kubikangurira abantu no gutanga urugero no kugaragaza uko ibintu bihagaze twese turabizi neza ko icyorezo cya covid 19 ari icyorezo kirangamiye isi kirangamiye buri wese nta muntu n'umwe utabizi no muri iki gihugu buri muntu wese arabyumva ko korona virusi ari ikibazo gihangayikishije kandi gihangayikishije isi bivuze rero ngo igisubizo cyaba kibonetse ni ngombwa ko tucyakira biravugwa ko wenda bakanze kuvuga ibyo bizamo urukingo rutanahari n'uwo muti utanahari ariko iyo abantu bamaze gukangurirwa bagasobanurirwa bakamenya bikora bite kuko murabizi ko no mu gihugu niyo habayemo izo nkingo tuba dufite ari inzego zibishinzwe zikora gukurikirana bimeze bite bitangwa bite tuba dufite uburyo natwe twakwisobanurira cyangwa twakurikirana ibyiza by'urukingo iyo ikintu kibaye kimwe turakimenya iyo kiza kiba gifite inyungu numva ko ngira ngo murabizi ko no mu yindi miti haba mu kuringaniza urubyaro haba imiti iyo ari yo yose haba gutanga amaraso habaho ibihuha biri iruhande ariko tuba dufite itsinda ry'abantu babishinzwe kubisobanura gutanga amakuru y'umwimerere hari izindi nkingo zatanzwe nk'uko nababwiye rumwe mu rukingo rushyashya twatanze ni urwa ebola kubera ko twari twugarijwe na ebola yari mu gihugu cy'abaturanyi ndetse muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo abantu benshi bambuka umupaka babaye ngombwa ko bakingirwa kandi bararufashe urwo rukingo kandi rwari ruzimye mu nkingo nshya rero ngira ngo byose biterwa n'uburyo ibintu biba bisobanutse ku buryo ibyo bihuha abantu babaza bakabahaga urubuga bakamenya amakuru bakigishwa ndumva ko nta kibazo kinini byara bizatera. Hanyuma rimwe na rimwe abakunzi bacu b'Ijwi ry'Amerika hari igihe batubaza nk'ibibazo bakagira bati kuki
abo bahanga bihutira gushaka inkingo aho gushaka umuti. Oya ntabwo byo byende biriho birajyana. Uko nababwiye igikintu twise akakereka cyangwa COVID 19 ibikoresho bya COVID 19 harimo ibyo bita ubungesha three pillars ubungesha. Imwe ni gushaka ibyo gupima kugira ngo murabizi ko no mu Rwanda tubasha gupima coronavirus tuyipimira hano ariko ntabwo ari twebwe dukora biriya dupimisha ariko mu bijyanye n'ibyo byasobanganye twavugaga nubwo covid 19 yibasiye isi yose natwe mu Rwanda muri byasobanganya ibyo bipimo dukoresha bitugeraho ni nacyo gituma tugira icyizere ko n'inkingo cyangwa imiti bizatugeraho rero ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo imiti ko igira murabizi hari umuti wageragejwe wenda utagaragaje ko wavura neza uriya witwa remdesivir hari n'abigeze kugerageza chloroquine hari n'indi miti igenda igeragezwa ariko ntabwo bivuga ngo barayiretse ngo bajye ku nkingo gusa nuko inkingo nazo zagiye zivugwa kugira ngo hashyirwemo imbaraga nyinshi ariko no mu miti hari harashyirwamo imbaraga nyinshi tubigeraho amahirwe byombi byaboneka kandi bikabonekera igihe kugira ngo abashe kwitabwaho abarwaye ariko n'abatararwara ni byiza kwikingira kuko gukingirwa biruta kwivuza ntabwo rero twavuga ngo reka tubireke tuzashake umuti abantu bose barware ariko inkingo zagaragaye ko zishobora kugabanya ubukana bw'indwara nubwo umuntu yakwandura ariko yarakingiwe ntabwo aremba nk'umuntu utarakingiwe niyo mpamvu rero izo nzira eshatu haba gushaka ibyo gupimisha diagnostic haba gushaka ibivura therapeutic cyangwa gushaka inkingo ari vaccine byose byashyizemo imbaraga ku buryo bungana abashakashatsi bose barafashijwe kugira ngo hari haboneka uwo muti kugira ngo kuba utaraboneka ntibivuga ko watashijwe n'imbaraga zihagije. Ahanyuma ikindi abantu bakomeje kwibaza ni ikijyanye n'uburyo izi nkingo zizagera ku baturage bose. Urugero hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, leta yo yategetse ko inkingo za virusi ya corona zose zigomba gutangwa ku buntu. Ese ibyo ni ibintu n'ibihugu byo muri Afurika cyane cyane akarere u Rwanda rurimo nabyo bitekereza? Abantu bose barabitekereza. Kuba bazabitanga ku buntu ntibivuga ko urukingo rutazagurwa. Urukingo rufite ikiguzi kuko kurukora kurwohereza aho rujya kurubika ibyo byose bifite ikiguzi gusa nk'uko twabivuze bya bihugu byishyize hamwe ya miryango mpuzamahanga yishyize hamwe yemeye gutanga kimwe mu kiguzi kugira ngo bizagere ku muturage wenda hasigaye nka zeru kubera ko ni ku nyungu z'isi yose ngo abantu bose bakingirwe rero ibigo biho bikora ziriya ngingo byafashijwe mbere yo kurukora mbere yo kurubona bazanafashwa no kurugira rwinshi kurukuba inshuro nyinshi kurwongera kugira ngo haboneke umubare w'inkingo za ngombwa zakwira ku by'abantu b'abatuye rero numva ko ni icyo gitekerezo bizakomeza gushyirwamo imbaraga kandi biyoborwe neza ku buryo tutazabona ko bamwe bacikamye. Coronavirus iyo izaba iri mu gihugu icyo ari cyo cyose izaba ikiri ku isi. Hanyuma dokiteri, nubwo aya masosiyete ya mbere yamaze kwerekana ko inkingo zabo zishobora gukora ariko ntabwo abaturage cyangwa se abantu bose baramenya neza ku gipimo ki izi nkingo zishobora kuzakora, nkawe nk'umuhanga ubikurikiranira hafi, ese umuntu azajya akenera uru rukingo mu gihe kingana iki, bizafata igihe kingana iki kugira ngo abafite ubwo budahangarwa? Ayo makuru harayo mwari mwashobora kumenya ku bijyanye n'izi nkingo nshya eshatu zamaze kujya hagaragara ko zifite ubushobozi bwo kuba zakora? Hari amakuru amwe agenda asohoka ariko batarayemezwa burundu, igihe cyose baba bataratanga uburenganzira bwo kubisakaza. Abantu babishinzwe nk'ubu bariho babyigaho
bahawe ibyita makuru daka n'ibyo bakoreyeho kugira ngo bisuzume barebe neza ko ibyo bigo byabonye izo ngingo bivuga ko byaba ari byo koko. Ariko ikimaze kugaragara ni uko ingingo nyinshi zagaragaje ko zifite byibura ubushobozi burengeje 70% bwo gukingira. Hari zavuze ko zifite hejuru ya 90%, hari n'urundi rufite 72% rwa AstraZeneca, ariko ngo iyo bitanzwe mu buryo runaka ubushobozi bushobora kwiyongera nabwo bukagera hejuru ya 90%. Ikimaze nanone kumenyekana ni uko bizasabwa guterwa kabiri, ni ukuvuga ngo habaho urukingo rumwe bagutera wendi nyuma y'ukwezi cyangwa y'amezi abiri runaka bakongera bagatera ubundi kugira ngo byongere bwa budahangarwa mu mubiri. Ibyo turabimenyereye no ku zindi ngingo, hari nk'urwo dusanzwe ruterwa abana rwa pentavalent rukomatanyijemo inkingo nyinshi, ruterwa byibura ku bana inshuro 3 ku kwezi n'igice, ku mezi abiri n'igice no ku mezi atatu n'igice, kandi iyo bikoze gutyo byongera amahirwe yo kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri. Niyo mpamvu baba batera izo nshuro zirenze imwe, ariko bishobora kuzagaragara kwenda inyuma ko na rumwe rwonyine ruhagije cyangwa se ko byasaba kongeraho urundi, ariko byagaragaye ko iyo bateye kabiri bitanga amahirwe angera kuri 90% yo kutandura. Rero akenshi ibi bintu by'inkingo ni ibintu byigaragaza. Iyo urukingo rufite akamaro turabibona, tubona umusaruro. Murabizi ko ku isi hari indwara zacitse burundu cyangwa zagabanutse ku buryo butangaje kubera uruhare rw'inkingo. N'ubu rero niba izi nkingo zifite ubushobozi buhagije, tuzabibona ko koronavirusi nayo izahita irangira, ariko birasaba umwanya. Nibwo tuvuga urukingo tugize amahirwe rukaza vuba, ntabwo abantu bose barubona mu gihe gito gishoboka, kuko bisaba byinshi nk'uko twabiteganye twabivuze. Bisaba kurukora, bisaba kurubika neza, bisaba kurugeza aho rugomba gutangwa, bisaba guhugura abazarutanga no gukurikirana rwaruhawe kugira ngo tumenye ko koko nta ngaruka zindi zihari, cyane cyane ko wenda nko mu Rwanda ntabwo ubwo bushakashatsi bwahakorewe, ariko ni ngombwa ko tugomba gukurikirana abaturage bacu. Ni nayo mpamvu barizeye sisteme z'ubuzima dufite kubera ko zibasha kuzikurikirana zikamenya ko haba nta kibazo gihari. Ku bwacu nta mpungenge abantu bagombye kugira, kubera ko urukingo ruzaboneka igihe. Warugarutse ku buryo inkingo zikorwamo, zitegurwa kugeza igihe zigezwa ku bantu. Abenshi bakomeje kuvuga ko aribwo bwa mbere urukingo rukozwe vuba, mu gihe cya vuba kandi kare cyane. Nawe ni kubibona? Ni bwa mbere mu mateka byo agurayica, ntabwo urukingo rwigeze rukorwa mu gihe kigufi gutya. Ariko icyabiteye wenda nkeka, icya mbere ikoranabuhanga ryazamuye. Ntabwo twagereranya urukingo rwo mu 2002 n'urukingo wenda rwo mu 1960. Ni ukuvuga ngo kiriya gihe ikoranabuhanga, ubushakashatsi bwari buri hasi kuruta ubungubu. Ubungubu hari uburyo bwinshi bw'ikoranabuhanga bwatuma ibintu byihutishwa kandi bikagaragara ko bitanze umusaruro. Icyo ni icya mbere. N'ikintu cyagaragaye vuba, murabizi ko mu kwezi kumwe abantu bari batangiye kufasha gupima koronavirusi. Murabizi ko bigitangira byavugaga ngo ni virusi nshyashya, ubwoko bwa koronavirusi bushyashya, novel coronavirus niko yatangiye yitwa. Yaje guhabwa izina rya COVID-19 nyuma gato bamaze gusesengura bakamenya uturemangingo uko gateye ako kavirusi, noneho bakita SARS-CoV-2 ariyo koronavirusi 19 kubera kwatangiye muri 2019. Rero ibyo kugira ngo babigereho mu kwezi kumwe abantu baba babasha kubipima bayimenye, ibipimo biba byabonetse nabwo byagaragaye ko ikoranabuhanga koko ryazamuye. Rero muri iki gihe byakozwe vuba, ariko nanone hatanzwe amahirwe ku bigo byinshi nk'uko twabivuze. Muri gahunda ya Accelerator yatanze ubushobozi n'amahirwe menshi ku bigo byinshi kugira ngo bikore ibyo gerageza. Inkingo zigera
zirindi za mirongo irindwi ziri mu igerageza, zimwe ziri mu ntangiriro, izindi zigeze kure. Hari bamwe bahereye ku bushakashatsi bakoze imbere kugira ngo murabizi ko zigeze kuba ibyo bita SARS-CoV-1 cyangwa iyo bita SARS. Iyo kubera ko nayo yari coronavirus, hari ubushakashatsi bwari bwaratangiriye kubikorerwaho kugira ngo bamwe bakomerejeho bijyanye n'ubushakashatsi bwari bwarakoze ku cyacyorezo cyabaye imbere yenda kitageze mu bihugu byacu. Rero bijyanye n'ikoranabuhanga byarihuse, nibyo twakwifuje ko byihuta kurushaho. Ariko n'ikindi tugomba kureba impamvu zigatinda ni uko haba hagomba kureba niba nta ngaruka. Ni nacyo kintu gitwara umwanya munini ubwo bushakashatsi ku ngaruka ku buzima bw'umuntu. Niyo mpamvu bihabwa umwanya uhagije kugira ngo bikurikirane, babisesengure, kandi ubushakashatsi ntabwo buba buhagaze. Turakomeza tugashakisha, tukareba, tugakurikirana ko nta zindi ngaruka zihari. Rero mu mateka ni zimwe mu ngingo kuko zikozwe vuba ziramutse zisohotse, kuko ubu dufite icyizere. Ariko ntabwo turabyemeza burundu ngo tuvuge ngo zikozwe mu gihe kingana gute, ariko biragaragara ko inkingo izi ngizi dufite ubu zakozwe mu gihe kiri munsi y'umwaka umwe. Ni mu mateka rero byari bitarabaho, ariko n'ikoranabuhanga aho rigeze ni ibintu bishobora kuba byasobanuka kandi bikumvikana. Hanyuma se muganga, reka nkubaze iki kibazo abantu benshi bashobora kuba nanone bibaza. Tumenyereye inkingo nk'hano muri ibi bihugu tugira ubukonje bwinshi cyane, hari abantu bafata inkingo z'ibicurane, ariko bitavuze ko udashobora kwandura ibyo bicurane, gusa icyo urwo rukingo ruzagufasha nuko utarwara ngurembe. Ese no muri coronavirus abantu nubwo bazaba bafashe izo nkingo, hari amahirwe azaba hari ko bashobora kwandura ariko wenda ntibarembe? Ese baramutse banduye icyo gihe bashobora kwanduza abandi? Ngira ngo ni nacyo urukingo buriya rumaze. Ntabwo urukingo ruvuga ngo ntuzigera na rimwe uhura n'ako gakoko gatera ubwo burwayi, muhora muhura nako. Ariko icyo rukingo ndetse rukora urukingo rwongera amahirwe umubiri yo gukora icyo twita ubudahangarwa bw'umubiri, ari nabwo buturinda bwa mbere. Ubudahangarwa rero bukora bu ubudahangarwa ni umubiri wikorera abasirikare b'umubiri barwanya ako gakoko. Ariko kugira ngo birwanye neza ni uko buba bwiteguye, ni uko umubiri uba witeguye warakoze ubwo bidahangarwa mbere. Rero urukingo icyo ruba rukoze, ruba rukozwe n'uturemangingo cyangwa utuntu dusa n'uturemangingo tw'iyo mikorobe cyangwa iyo virusi, bigamije ko umubiri uri buhure n'akaremangingo gasa na ya virusi ariko kadafite imbaraga zo kuba kamutera uburwayi. Umubiri rero ugakora ku buryo ukora abasirikare barwanya ako kantu kakagiye mu mubiri. Ariko noneho ubutaha iyo noneho ugize ibyago byo kwandura, usanga wa mubiri witeguye, ufite icyo bitwita memwari, kwibuka uburyo kakantu kari kameze n'uburyo karwanya iyo mikorobe cyane. Ni nayo mpamvu buriya ku bana baterwa inkingo bakiri bato kugira ngo umunsi bakwanduye umubiri uzabe witeguye. Rero iyo wakingiwe umubiri uba nkaho uba waratojwe, uba wariteguye, byongera amahirwe yo kuba warwanya ya ndwara ukanayitsinda igihe waba umubiri uteye. Ngira ngo niko umubiri ukora. Buriya gukingirwa ntibivuga kutazandura, ariko bivuga ngo ntuzarwara. Niwanarwara ntuzarenga. Kuba abantu barakingiye zimwe indwara zose twakingiye duhorana nazo, ariko tukazitsinda umubiri ukirwanira kubera ko ufite ubwo budahangarwa witeguye imbere. Ndetse urukingo mu magambo make ni ugutoza umubiri kwirwanira, kandi ni nabyo bifite wenda akamaro gakomeye. Gusa tuba tugomba kumenya ngo muri urwo rukingo rube rudafite izindi ngaruka. Ariko urukingo ubwarwo rudafite ingaruka ruba ari ngufi ubasha
hanyuma se kubijyanye no kwanduzanya uwo muntu waha urwo rukingo ashobora kwanduza undi muntu aramutse we arwaye iyo ndwara nubwo wenda itamugiraho ingaruka cyane buriya bushoboka ariko amahirwe yo kwanduza nayo aragabanuka cyane impamvu ni iyihe buriya abantu benshi banduza iyo bafite ibimenyetso ni ukuvuga ngo umuntu witsamura umuntu ukorora yanduza benshi kuruta umuntu udakorora cyangwa witsamura nubwo nawe yanduza ntibivuga ko atanduza byaragaragaye ko kuri covid 19 n'umuntu udafite ibimenyetso yanduza abandi iyo basangira iyo avuga ariko iyo witsamura byo birikura kwanduza yanduza benshi bivuze rero ngo uwo yakingiwe ashobora kwandura ariko akagirwanya vuba ya mikorobe ikamushyiramo vuba icyo ni kimwe icya kabiri nimugeze kurwara ntabe yarwara ndetse ngo agire ibimenyetso bivuze ngo kwa kwanduza abantu benshi biragabanuka buriya iyo abantu benshi nk'ubu ndatanga urugero turamutse dufite icya kabiri cy'abaturage bakingiwe byarinda n'abandi kwandura amahirwe y'uko abandi bandura ahita agabanuka kuko ya virusi igera ku muntu wakingiwe akayirwanya vuba akayisohora mu mubiri we vuba bitandukanye na wa muntu udakingiwe azayimarana wenda icyumweru agatangira gukora ubudahangarwa bw'umubiri igihe yabanje kwandura akayimarana igihe kinini bikongera amahirwe yo kwanduza abandi ariko iyo nakingiwe mfite ubudahangarwa virusi izaza isindiye munsi irirarangiye ni ukuvuga ngo amahirwe yo kwanduza abandi aba agabanutse inshuro nyinshi cyane. Muganga Ndahindwa, uri inzobere mu kurwanya indwara z'ibyorezo no gukora ubushakashatsi kuri izo ndwara, iyi virusi ya corona igisha yazanye mutari mumenyereye ni ikihe? Ese isomo muyikuyemo ni irihe? Amasomo twayikuyemo ni menshi cyane. Icya mbere ni cyo cyorezo cyo kuri urwo rwego ngira ngo mu mateka yacu tubonye wowe ubwanjye kuva nabaho nibwo bwa mbere mbonye icyorezo cyo kuri urwo rwego cyitwa pandemiki ni ukuvuga ngo gihangayikishije isi yose gifashe isi yose icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni uko cyahungabanyije ubuzima mu nzego zose ubuzima bw'igihugu ubuzima bw'abantu ubuzima bw'isi mu nzego zose ubuhahirane ibikorwa ibintu byose byarahungabanye tugenderamo ndetse n'ukuntu tubanye n'ukuntu dusuranye ngira ngo murabizi ko ari ubusabane ari uguhura ari ukuganira ibyo byose korona virusi yabigize mu ruhare. Ikindi ni ku bijyanye n'ubukungu ngira ngo murabizi ubukungu bw'isi yose bwarahungabanye ubukungu bw'abantu bwarahungabanye ndetse n'ikintu cyaje atari icyago kimwe ariko gikurura ibindi byago byose ari nayo mpamvu twumva ko kuyitsinda burundu nibyo cyonyine byatuma dusubira mu buzima busanzwe ubuzima busanzwe aho umuntu yakora ibimutunga agakora ibimushimisha agakora ibiteza imbere igihugu n'ibindi byose muri rusange. Nta kindi kintu cyatuma tubigeraho atari uko iki cyago gicitse burundu. Niyo mpamvu n'izi ngamba zose ziba zifatwa nk'ubu bavuga ko buri kwezi isi igomba miliyari zirenga 300,000,000 zipakara buri munsi kugenda buri kwezi ku isi ari nk'igihumbi kandi igihumbi cy'igihugu kimwe ni igihumbi cy'ikirenge cy'abantu cy'ibihugu cy'amasosiyete ndetse ni ikintu kimwe cyagaragaye ko kigira imbaraga. Rero hari byinshi twagiye twigiramo haba mu myitwarire twagiye tubona abantu bakurikiza ingamba ngira ngo ubu muri rusange urete uburyo nk'ukwambara agapfukamunwa twabigize ibintu bihoraho niba tuzakomeza kukamba nibyo tuzaba cyashyize simbizi ariko abantu barakibuka ibijyanye n'uburyo dusuhuzanya ubona bimaze guhinduka ibijyanye n'imibanire ibijyanye no kwizigamira ngira ngo tugeze kugira ukwezi twari mu cyo twitaguma mu rugo lockdown bwari ubwa mbere abantu bakigiyemo ariko byari ngombwa icyo gihe ariko kumva ko abantu cyabasigiye ikintu mu mutwe kivuga ngo ibintu byose birashoboka
abantu batangiye kwiga kwizigamira n'urugero hari igihe twakoze ibirori by'abantu bake ntabwo bari babizi ko uko by'abantu 15 bwashoboka twagiye kubyiga abantu bakabura umuntu gushingura abantu bakabyari bake bigaragaza ko iyo bibaye ngombwa dushobora guhindura imyitwarire cyangwa imyifatire kugira ngo gutsinde ikintu runaka rero byatwigishije cyane ko ibintu byinshi bishoboka kandi abantu bagomba kwitegura abantu bakuyemo amasomo yo kwirinda indwara z'ibyorezo ibi gukaraba ntabwo abantu bakingirwa gukaraba no kwiyitaho cyane cyane ndakeka rero haba ku rwego rw'ubuzima haba ku rwego rw'ubukungu uruhu sosiyare mibanire ibintu byinshi uko byahungabanye abantu babikuyemo amasomo kandi menshi kandi akomeye. Ikindi mu gihe turimo kugera ku musozo w'iki kiganiro nifuzaga kukubaza hari ibintu byinshi byagiye byandikwa ko Afrika ntago yakubititse nk'uko indi migabane ku isi yakubititse mu bijyanye ni virusi ya corona. Waba wemeranya n'abavuga gutyo? Niba wemeranya nabo wibaza ko hari impamvu ishobora kuba yarateye Afrika itibasirwa cyane, cyangwa se hari n'abandi bavuga ko kuba Afrika idafite ubushobozi wenda bwo gupima cyane cyangwa se no gukora ubushakashatsi kuri iyo ndwara bituma imibare y'abarwara iyo ndwara ku mugabane wa Afrika itamenyekana? Kuri wowe ubibona hari ibyo mpemeranya nabo, gusa byaravuzwe bigitangira ko Afrika izagira ibyago bikomeye. Icyo gihe babivuga byari byo kuko kubiteganya byanatumye tumutegura bihagije, ariko cyane cyane aho babiheraga kwari ukwivuza, kwita ku bantu barwaye corona virus, kuko baravugaga bati Afurika nta mavuriro ahagije bafite, Afurika nta bikoresho byinshi ifite, Afurika nta baganga benshi ifite. Noneho baducira icyo kintu cy'ibyago, baducira w'iteka bati nikibageramo kizabamara. Ariko ukuntu byagenze byagaragaye ko ubwandu bwabaye buke muri Afurika, ibyo ni byo kandi ni ukuri. Ikindi byagaragaye ko ingano y'abitaba Imana cyangwa yabagira ibyago byo kurenda nanone bari bake muri Afurika. Ibyo rero ntabwo bijyana, ntabwo bemeranywa n'abavuga ko hatabayeho gupima, ntabwo ari byo. Ndaguha urugero, wenda mu Rwanda habayeho gupima kugira ngo abantu barenga bagiye kuba ngira ngo hafi miliyoni n'ibipimo hatana abantu, ubu ndavuga ngo ibipimo byagiye bipima byagiye biba byinshi cyane biri hejuru y'ibihumbi 100. Abo bantu bose bapimye twabonagamo abarwaye tukabonamo n'abazima. Bivuze ngo umubare w'abantu twapimaga cyane ni ababaga bafite ibyago byo kuba barahuye, bafite ibyago byinshi byo kwandura, ni ukuvuga ngo abahuye n'umuntu wanduye autorizika abakontakt cyangwa abantu bamwegere cyangwa imiryango y'abantu banduye. Ariko iyo wapimye ugasanga umubare w'abanduye ni muto, ntabwo wavuga ngo nuko utabapimye. Ibyo rero ntabwo nemeranywa na byo twapimye ibihagije. Icya kabiri, hari ikintu udashobora guhisha. Umuntu wakwitaba Imana ukamuhisha, aba afite imiryango, aba afite bene wabo, abavandimwe, inshuti, ntabwo rero wabihisha. Iyo umuntu arembye ntabwo wamuhisha, wamuhisha aba agomba kujya kwivuza. Rero twebwe impamvu tuvuga ko tunemeza ko imibare yabaye mike tunabirebera no ku bantu bavuye basababwa ubufasha bwo bw'icyo cyorezo, umuntu wese wari ufite ibimenyetso biganisha kuri corona virus yarapimwe tumenya ko ariyo cyangwa ko atari yo, abitabye Imana mu Rwanda kugira ngo umubare ntibagira kuri 50 ndacyaba kuri 70 ni umubare muto kandi bazwi ni ku mubanduye, bazwi n'ukuntu naho barwariye n'ukuntu bitabye Imana, nawe wenda n'uwaba yaritabye Imana ari mu rugo nawe yarapimwaga tukamenya ko atari. Rero hari ibintu bishobora kuba bisobanura impamvu Afurika itibasiwe. Icya mbere ni abavuga n'imyaka y'abaturage. Murabizi ko ikigereranyo abanyafurika ni populasiyo bita ko bari yang population, population jeune, abenshi ni abakiri bato. Kandi abo bato haba abana n'urubyiruko bibasirwa gake
na COVID 19 nuko byagaragaye mu bindi bihugu byose harimo n'Uburayi cyangwa no muri Amerika icyo cyiciro cy'urubyiruko n'abakiri bato bandura gake cyangwa barwara gake nibwo babanduye kandi nibo dufite mu bihugu byacu ari benshi ikindi bavuga naho dukorera muri ibyo bihugu by'Uburayi byo muri Amerika abantu bahora mu hantu hafunganye twebwe kenshi abantu baba bakorera hanze dufite abahinzi baba bari mu mirima kandi ahantu hadacucitse dufite abantu bakorera akazi kabo ahantu hanze ko twaranabibonye no mu Rwanda ahantu hagiye hafunganye wasangaga hafite ibyago byinshi byo kwandura reba uburyo abantu bagenda ku kazi muri ibyo bihugu iyo bafashe ziriya gari ya moshi z'abari treni cyangwa metro ukuntu baba bacucikiranye byongera ibyago cyane byo kwandura muri bihugu bya Afurika dukora ingendo nkeya wenda ugereranyije no muri Amerika ngira ngo murabona ko kuva mu mujyi umwe ujya mu wundi wa kure bakoresha indege indege abantu baba begeranye cyane hari ibintu byinshi wenda byanenge n'ibyago cyane mu bihugu bikize tuvuge ya mipira bajyaga kureba iyo bari muri stadiyumu ahantu hari ubucucike bwinshi reba abantu bakoze imyigaragambyo naho muri Amerika cyangwa mu Bufaransa cyangwa ahandi byagiye byongera ibyago byo kugira abantu benshi mu mayibyo ngibyo gukurikiza ingamba mu bihugu bya Afurika hari ahantu henshi bagiye bakurikiza amabwiriza neza kuryo no mu Rwanda twarabibonye uburyo abaturage bitabiriye gukurikiza ingamba gukaraba guhana intera nubwo bamwe batabikoraga neza nk'uko byisizwa bagakomeza gukangurirwa ariko abantu benshi barabikoze mu bihugu byinshi bagiye babyanga bakabyonga agapfukamunwa neza bagashaka ndetse bagakora uko babyumva ibyo byagiye bibongerera amahirwe yo kwiyongera ku bwandu muri ibyo bihugu bikavuzwe ko no muri Afurika twakabibonye muri Afurika y'epfo hari igihe barangaye gato bagira imibare myinshi ikabije ndetse imibare igice icya kabiri cyaranduye bose bari muri igihugu kimwe cya Afurika y'epfo kundi kuruta ibindi bihugu rero iyo imibare yagaragaraga yaravugwaga ntawayigeze yihisha n'ikintu cyagaragaye ko mu bihugu byacu sinzi niba ari ubwo bushyuhe bavuga ariko kuba dufite abaturage bakiri bato kuba abantu baritabiriye kuba abantu bakorera hanze cyane ngira ngo byongereye amahirwe y'uko abantu benshi batandura mu gihe gito nubwo twabibonye mu bindi bihugu by'Uburayi cyangwa by'ahandi ngira ngo ni kimwe mu musingi watumye bikumirwa cyangwa n'ikigereko hari n'ikindi umugabane wa Afurika wanafashwe na nyuma y'indi migabane y'urubya kandi bisanga ni nk'aho twiteguye ariko hari n'ingamba nyinshi zafashwe ngira ngo si amahirwe gusa hari n'icyakozwe cyatanze umusaruro hari ingamba nyinshi abayobozi babishyizemo imbaraga barabyigisha tubakurikira abantu bahabwa amahirwe yo kuvurwa barakurikiranwa ibyo byose rero bikomatanyije byatanze umusaruro tubona ubu ngubu ni nayo mpamvu rero kuri izo ngamba twagombye kutaduhuka muganga Vedaste Ndahindwa nagira ngo ngushimire cyane kubw'akanya wahaye Radio Ijwi rya Amerika kugira ngo tuganire kuri iki kibazo gikomereye isi muri iki gihe wakoze cyane ndabashimiye cyane nangushimire